Yes, RT Sports ikaze ngushimiye cyane wowe tubana, ngushimiye cyane wowe wakoze subscribe n'utarakora shaka kuyikora kugira ngo tujye twiganira European Sports, amakuru y'imikino yo kumuganira yonyine tuganiraho nawe ukajya uyakurikira. Aka kanya tujye kuganira kuri issue y'umuzamu muri equipe ya Man U. Iyi equipe ya Man U turimo turagaruka ku nkuru y'umuzamu Onana, umuswa yumvikana na equipe ya Trabzonspor kuza kuyerekezamo. Gusa ni ikibazo cy'umuzamu muri equipe ya The Red Devils nshaka ko dutakoringa muri ubu buryo, cyane ko hagomba no kumenyekana ese Lammens muri buze kuba first team goalkeeper cyangwa ni Bayindir. Ibi ngibi bibuze kutwinjira mu cyemakuru Team Talk. Ni inkuru y'icyemakuru Team Talk banditse bagaruka kujyanye n'umuzamu muri equipe ya Man U ndetse n'impamvu nyamukuru zatumye Amorim ahitamo kuba yatandukana na Onana. Ibi biragarukaho na Fabrizio Romano, ni transfer expert, akaba ari umwe mu banyamakuru bakomeye cyane rwose utubwira impamvu nyamukuru zatumye umutoza Amorim avuga ati Onana yagenda. Ni ukuvuga ngo mu kiganiro akoze mu kaya gato kuri YouTube channel ye, Fabrizio Romano avuga ati loaning out Onana is a decision made by the board, by the management, but especially by Amorim. Ati gutiza umuzamu Onana ni icyemezo cyafashwe n'ubuyobozi bwa equipe ndetse na management ya equipe, ariko by'umwihariko byemezwa bidasubizwaho cyangwa se wabyemeje bwa nyuma na n'umutoza Amorim. Romano agakomeza tubwira ati Amorim wanted to clarify the goalkeeper situation. Umutoza Amorim yashakaga nyine guclarifyinga cyangwa se gushyiraho umucyo ku kijyanye n'umuzamu muri equipe ya Manchester United. Agakomeza tubwira ko nyine ari icyemezo nyine umutoza Amorim yafashe, atubwira ati Amorim, from what I understand, also thoughts internally that to have 4 goalkeepers and a keeper like Onana staying on the bench being case news topic every single time he's on the bench, you can imagine that for a manager it's a problem. Ati icyo yatekereje umutoza Amorim kuvuga ngo gutandukana na Onana ni ibintu bikenewe cyane, ni ibintu by'ingenzi. Yavuze ati mbere na mbere kuba twagira abazamu bane, equipe ya Manchester United kugira abazamu bane ubwabyo ni ikibazo, ni issue. None aravuga ati noneho kugira abo bazamu bane ufitemo Onana, umuzamu ufite izina nka Onana ari kuri bench, ati buri munsi ibinyamakuru bikaye byandikaho akaba topic, ati donc ni ikintu cyari kuba pressure ku mutoza. Ubwo bimvikana ko nyine umutoza Amorim yanze kugira iyo pressure kuvuga ngo dufite umuzamu nka Onana uri kuri bench. Hanyuma Romano agakomeza tubwira ati every time Onana on the bench, Onana is not starting, Onana is on the bench, maybe it could also be a source of pressure for Lammens. Ati mbere na mbere kuba ufite Onana ari ku ntebe y'abasimbura, ntiyakinnye uyu munsi, ntiyakinnye ejo, ntiyakinnye, ati byanashyira igitutu kuri Lammens, kuri umpeti w'umuzamu equipe ya Man U yasinyishije. Hanyuma akatubwira ati so everyone at United agreed on the possibility to send Onana on loan, giving him the chance to start on a regular basis and find a confidence and form again. The decision was approved by Amorim. Ati niyo mpamvu muri board ya equipe ya Man U bose batekereje kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo ese kuba twaba dufite Onana ari kuri bench, Onana kuri bench, ntabwo byaba byiza kumupeti ku muzamu twasinyishije nka Lammens. Bati rero ikiza nuko twamurekura akagenda mbere na mbere akajya gukina, hakina buri munsi kugira ngo na forme ze zibe zagaruka Onana. Hanyuma icyo cyemezo board kimara kugipresenting umutoza Amorim nawe ahita abyapproving. Ari nabyo Fabrizio Romano akomeza tubwira ko Lammens aka kanya ariwe batekereza kuba yaba umuzamu wa mbere cyangwa se shobora kuba yahabwa umwanya akaba yakina. Ndibyo Fabrizio Romano akomeza kutubwira, akatubwira ati Onana leaving means that Lammens will immediately have a big opportunity to compete for the first goalkeeper spot and probably to start as the first goalkeeper of Manchester United. Bivuze ngo nyuma yuko umuzamu Onana agiye, Fabrizio Romano icyo yandastandinga cyangwa se amakuru we amugeraho nuko uri buze kujya mu izamu
ari Lammens. Amahirwe ko yabanzamo agiye guhita yahabwa direct uyu mpeti Lammens. Hanyuma ubwo byumvikana ko nyine kuri uyu mpeti aracyari muto yego, ariko nyine nanone kugira ngo iyo experience ibe yazamuka ku myaka 23 agomba nyine guhabwa iyo minota agakina, hanyuma n'umutoza rubera muri nyine akamugira icyo cyizere kuko nanone kuvuga ngo yaba ari muri ekipe atari gukina nabyo nta kintu byazamufasha uyu mwana Lammens. Hanyuma ubwo gusohoka kwa Onana birashimangira ko nyine of course Lammens ari buze guhabwa umwanya agakina. Onana mbibutse ko n'umuzamu wa joininze ekipe ya Man U avuye muri Inter Domira, gusa yananyuze muri ekipe ya Ajax, hanyuma akakanya akaba ari buze kuba ajoininga ekipe ya Trabzonspor uwo bita Onana. Hanyuma ubwo kujyanye n'umuzamu Lammens we murabizi ko yajoininze ekipe ya Man yatanzwe £18 z'amapound. Hanyuma amakuru akavuga ko rwose Lammens uyu nguyu ni potential long term successor kuri Thibaut Courtois mu izamu rya ekipe y'igihugu y'Ububirigi. ESPN yabikonfirma ivuga iti ekipe y'igihugu y'Ububirigi uyu nguyu nishaka kuzatekerezo cyangwa se nibivuga iti turamukeneye mu myaka iri imbere kuzaba ari umuzamu wa ekipe nationale. Batubwira bati he still low and according to one source unconvincing when dealing with crosses. Donc kirimo arigaho gukoraho cyane ni ikiye no kuba yakwitwa neza cyane kuri crosses cyangwa se kuri ya mipira y'amasantre azagana muri box. Nicyo kintu nyine agomba kuba yakoraho cyane kugira no kuba yakwitwara neza. Nawe ni n'umuzamu mwiza Lammens cyane ko ESPN tubwira ngo he's one for the future. Numwe nyine mu batekerezwa bavuga bati n'uwahazaza gukina imikino myinshi cyane muri Premier League iyi season, hanyuma bikaba byatuma agira iyo experience, hanyuma amenyereye. Benshi bati n'umuzamu nyine batekereza ko yazaza akaba yagira ikirenge mu cyaba Peter Schmeichel, Edwin van der Sar ndetse na David Gea Quintana. Bamwe mu bazamu twavuga batatu bibihe byose muri ekipe ya Man U, cyangwa se twavuga ngo mu myaka ishize nibo bagize performances zidasanzwe. Ekipe ya Man U babyibuka ko yanatekerezaga no ku muzamu wa ekipe y'igihugu Argentine Emiliano Martinez, umuzamu wa ekipe ya Aston Villa ku myaka 33, gusa nyine icyatumaga umutoza mutekerezo ni big game experience. Handi nyine ari buza kagira performance ya hatari cyane idasanzwe ku mikino ikomeye. Bivuga ngo nyine Lammens we wenda ashobora kudahitaza ngo abiguhe, ariko nyine nawe icyo batekerezaho ni icyo ngicyo cyane ko ekipe ya Man U babizi ko on Sunday ifite match na Manchester City, match igomba kubera kuri Etihad. Ubwo rero umutoza akaba afite icyemezo cyo gufata ese ni Bayindir cyangwa ni Lammens, gusa ko yamukubitamo kuri match ya mbere ari derby nanone ashobora kuba wenda byamushyira kuri pressure no mupeti. Gusa nyine nanone tugahuriza ku kintu cyo kuvuga ngo akeneye iyo experience, akeneye nyine uwo mwanya wagije gukina, akeneye kumenyera cyane ko equipe ya Manchester United nicyo cyambere ikeneye kuri uyu mukino. Hanyuma ibingi bikanajyana nuko ESPN nanone tubwira ko equipe ya Manchester United kuri Arteta Bayindir wajoininze, murabizi ko yajoininze 2023 atanzwe $4,300,000 avuye muri ekipe ya Fenerbahce. Competition ye na Tom Heaton na ari competition donc atari ndetse na kakanya murabizi ko Jack Botman we yanayirivinze ekipe ya Man U era this summer. Mu ntangiriro z'iyi summer yarangiraga summer transfer window joining ekipe ya Rangers. Akakanya bakavuga bati noneho nimba hari Tom Heaton ku myaka 39 tukaba dufite Arteta Bayindir ndetse na Lammens, byibuze abazamu batatu. Umutoza wa Bayern aravuga ati byibuze abo ngabo hari icyo bakora, abo ngabo bahatana. Hanyuma ubwo nyine bikanajyana n'icyo turuze kuba twe expecting ku kijyanye na goalkeeping position, cyane ko umutoza rubera muri yashatse guprotege uyu mwana yirinda ko yagira pressure. Ariko nanone turabizi ko abazamu batandukanye banyuze muri ekipe ya Man U wenda ntibagira performance za hatari kubera pressure ndetse n'ibyo abantu babe expectingagaho. Ingero zirahari, gusa ntago ariko bimeze kuri Lammens. Ubwo ingero zirimo nka Mark Bosnich, Fabien Barthez, Loic Carroll, Massimo Taibi,
ubwo nka Massimo Taibi uyu nguyu rwose imikino ine yonyine byari bihagije kugira ngo Man U yamaze gufata umwanzuro wo atari umuzamu bagenderaho, kandi yarabaye recommended na Martin Ferguson, akaba ari brother wa Sir Alex Ferguson. Icyo gihe murabizi ko yari club senior European scout muri equipe ya Man U, ari commendinga Massimo Taibi. Gusa nyine Massimo Taibi nawe ubwo ko bakunze ba equipe ya Man U mwagiye muyikurikirana kuva kera, nimwe mu bantu baje expectation ari za hatari, ariko nyine ntibyakunda kagira iyo performance nziza cyangwa performances zidasanzwe. Gusa nyine kuri Lammens ku myaka afite 23, iyo protection yose ubuyobozi bwa muhaye kuvuga ngo tumuhe umwanya akine, twemere tuna sacrificing Onana abe yasohoka agende. Ubwo ni uburyo bwa mbere bwereka umukinnyi ko donc equipe imufitiye icyizere. Ikiba gisigaye nuko noneho nawe aba yaza akaba reflectinga kuri icyo cyizere equipe imufitiye, agaputinga in some great performances, ubundi bwo mwanya wo aba ufite, kuko nicyo Man iri gutekereza. Ni umuzamu ukiri muto, ndetse ko ari umuzamu ukiri muto, akaba ari umuzamu batekereza ko ari umuzamu uzafasha cyane equipe ya Manchester United mu myaka iri imbere. Agomba kuba yahabwa umwanya agakina. Hanyuma ibindi nibigaruka kuri iyi match, of course, ya Manchester Derby. Ni match ya hatari, ni match ikomeye cyane, ni match iribuze kubikinwa muri weekend nyuma ya international break. Ubwo ibindi ni kuri Benjamin Sesko yahaga ubutumwa Ruben Amorim, asanga amubwira ati yego ntabwo ndagira kuri caliber geranyije ni abandi bakinnyi, kandi umutoza nyine turabiganiraho, ariko at the moment akakaye makuru hari nuko kuri Manchester Derby icyo abantu bari expectinga no kuza kubona uyu musore wenda agirirwa icyizere n'umutoza Ruben Amorim. Uyu mukinnyi donc ku kijyanye na dressing room ya equipe ya Man U, dressing room yo nta kibazo gihari. Ubwo mbinete na corona makuru yarimo agenda azamuka ngo dressing room ya equipe ya Man U nyuma yuko uyu musore atari gukina, mwuko ushobora kuba utaba mwiza, ariko nyine nubwo bade ari gutyo bimeze, kuba atari kugenda abona umwanya, kuba atari gukina, binajyana nyine na analyse z'abandi bantu wenda bashobora kuba baputinga pressure kuri we, barimo nka Detmal John cyangwa se ubita Detmal Hamann. Uyu nguyu ni umwe mu bagabo badasanzwe German footballer, nyine yahoze akina umupira w'amaguru, yamenyerewe cyane ku izina rya Didi. Yarimo agaruka cyane kuri Benjamin Sesko, kuri uyu mugabo nyine. Ubwo nawe ni umwanaliste, kandi murabizi ko tugaruka cyane kuri aba bagabo icyo baba batangaje, avuga ko nyine ari umukinnyi mwiza, ashobora kuba yatsinda ibitego, avuga ati icyo akeneye nuko umutoza nyine yamugirira icyizere. Hanyuma aganira na Queen Poker, uyu mugabo Detmal Hamann agaruka kuri Benjamin Sesko, uyu striker equipe ya Man U, yavuze ati now if you play a League 2 side in the League Cup and it goes to a penalty shootout and it costs 85 million pounds, you've got to take one of the first 5 penalties. Ati ubwo magaruka cyane kuri ya match ya Carabao, ati iyo ugiye muri equipe ukayijyamo utanzwe $45 z'amapound, mugakina na equipe mu cyiciro cya kane bikajya muri penalty, ubundi wagakwiye kuza muri batanu batera penalty ba mbere. You have to, because the players will look at you, the fans will look at you, because it will be a mystery within the dressing room, I can tell you that. Ati donc abakinnyi bagenzi bawe, abafana bose bagomba kuba bakurebaho bavuga bati agomba kuza muri batanu batera ba mbere, kuko nyine yungi igomba kuba issue yo muri dressing room. Bamwita Detmal Hamann, agaruka nyine kuri Sesko ndetse no kuri zira penalty zatewe kuri Carabao, ariko nyine reflectinga kugenda n'icyizere nyine umukinnyi agomba kwigira, ndetse n'abakinnyi bagenzi ndetse n'abafana. Akomeza tubwira ati because a center back or a full back has to take a penalty and the star signing doesn't take one until the 10th penalty, this is what he has to be aware of. And if you do one or two things like that early on your career, the career might be finished at this club before it starts, because you've got people against you. I think he has to be aware of it. Ati ni ngombwa cyane gutekereza kuri icyo kintu, kuko iyo umukinnyi w'umudefenseri aje agatera penalty hanyuma ukaza gutera uri ku mwanya wa 10, icyo ugomba kumenya cyo nuko kariyeri yawe
binatuye nuko nyine uri muri equipe ibiri ku gitutu hari abantu benshi cyane bari kukurebaho abantu bari against you ugomba nyine kubitekereza kuko kariyeri yawe ugomba kuba nyine yagirwa ingaruka n'utuntu nk'utwo duto mu ntangiriro zayo ni ngombwa cyane nyine kuzugatera penalty muri batanu ba mbere Detmal Haman agakomeza tubwira ati I don't know who advises him, I don't know who listens to but I think somebody should have a word with him and tell him about the dynamics within a team or a dressing room or a club like Manchester United, because he must not do this again. If he does, as I said, it could be over before it started. Ati abari close kuri Sesko icyo ngicyo ni ikintu bagomba kuba bamubwira kuko yongeye gukora ikintu nk'iki ngiki kariyeri ye yabari marayigira donc yabari marihimukira mu ntangiriro za kariyeri ye muri equipe ya Man U. Uyu ni umurejande n'umwe mu bagabo bakomeye cyane inama ari maragira uyu striker ariko nyine ubwo na reflecting nyine ku bijyanye n'umutoza ubwo nawe ugomba kumugira icyo cyizere nyine ubwo turibuze ko expecting ko kuri Manchester derby ari umukino no kwigaragaza kuri uyu striker w'umunyaslovenia abo bita Benjamin Sesko rwose turibuze ko expecting ko noneho kuri Manchester derby on Sunday ashobora kuza stepping up umutoza akaba yamugira icyizere akagira icyo amufasha muri rusange kuri iyi match na equipe ya Man City. Hayima ibindi bigenda bigarukwa muri equipe ya The Red Devils of course uretse i update ku Umwanzuro usohoka Andre Onana birumvikana ko hari nibindi biba byagiye byandikwa n'inyamakuru byose tugaruka hanga kuri Sport ukamenya what is going on ukamenya uko bimeze n'ibizamuka byose. Ubwo Bayindir nkagusaba gukora subscribe uri mutarayikora gusa wowe wayikoze ewana nkagushimira cyane. Hayima ubwo twagize mu cyemakuru Manchester Evening News MEN cyangwa se Manchester Evening News nyine of course Nana mumpine captain wa equipe y'igihugu y'Ubuholandi akanaba captain wa equipe ya Liverpool Virgil van Dijk uyu nguyu rwose ni umwe mu bantu bashimye cyane abagabo batandukanye barimo wo bita RVP Robin van Persie. Uyu nguyu rero yarimo avuga nyine ku bijyanye n'uburyo ari abagabo badasanzwe. Virgil van Dijk avuga ku byo bakoze ndetse ubwo Emmanuel reflecting kuri former player wa equipe ya Man U wabaga all-time top scorer wa equipe y'Ubuholandi Raison Hange uwo bita Memphis Depay avuga ati congratulations bro on becoming the Netherlands top goal scorer of all time, unbelievable achievement, proud of you. Yarimo ahilinga cyane nyine Memphis Depay avuga ati congratulations ati ni byiza cyane kuba umukinnyi watsinze ibitego byinshi mu mateka ya equipe y'igihugu y'Ubuholandi kuba umwe mu bakinnyi batsinze ibitego byinshi cyangwa se all time top scorer wa equipe nationale. Murabizi ko Memphis Depay na record nagayego yashyiragaho rwose muri izi international break muri aya ma equipe y'ibihugu arimo arakina ashaka itike y'igikombe cy'isi. Hanyuma tujye ku bintu bitatu nanone ikinyamakuru Manchester Evening News batuzanira umutoza Amorim ngari gukoraho ibintu bitatu ari gushaka gushyira ku murongo mbere ya Manchester derby. Icya mbere ni ikijyanye na midfield cyase midfield madro. Ahangaha ni cyane no kuvuga ngo ese nda sorting out ikijyanye na mediane yanjye ukigomba kuba imeze. Murabizi ko Amorim yapushinze Bruno Fernandes amwegeza inyuma hanyuma hitamo Matheus Cunha ndetse na Bayindir umukubo aribo bakwegera imbere, ariko nyine naturally Bruno Fernandes ubundi turabizi ko ari nimero 10 ndetse nabwo atanga umusaruro. Hanyuma mbere ya Manchester derby iyi match iri ku munsi wo ku cyumweru igihe cyo nuko umutoza Amorim ngashobora kuza gutekereza none kwegeza imbere Bruno Fernandes kuko akeneye iyo creativity. Hanyuma akaba yatekereza kuri Kobe Menu ndetse na Carlos Enrique Casemiro, ubwo byanajyana na fitness yande na fitness ya Matheus Cunha wagize akabazo muri match yahuzaga equipe ya Man U ndetse na equipe ya Burnley.
ese aramutse akinishije aba double pivot midfielders babiri ari wo Kobe ndetse na Casemiro, Bruno Fernandes akaba yakwegera imbere, urabona byatanga umusaruro. ubwo ngubwo tubiganireho. Ibindi nyine nibigaruka kuri Carlos Baleba in January ashaka kujoininga equipe ya Man U, ubwo ngubwo byo tuzagenda tubigarukaho. Ikiye no mu mediateur muri mediane uko nko bimeze. Hanyuma ikindi cya kabiri ni number 1 goalkeeper, umuzamu wa mbere hagati ya Bayindir ndetse na Lammens, ngira ngo nayo bikomojeho. Hanyuma ikindi ashaka kuri game nuko abatakabe uburyo bazajya babona buke cyangwa se bagomba kubona imbere y'izamu, bagomba kubyaza umusaruro. Bavuga bati be ruthless, donc gukanira, vuga ati mugomba kujya muri match muri determine cyane kuko ni match ashaka ko muri final third, muri cya gice nyine cyegere sifa de preparation cyangwa se urubuga rw'umuzamu rwa equipe ibihanganye na Man U, arashaka ko bajya batanga umusaruro. Nicyo kintu cyambere ashaka, ari mpamvu atekereza kuba yakwegeza Bruno Fernandes imbere kuri game ya Manchester derby, ubundi bwakareba ko noneho creativity yakwiyongera muri equipe ya The Red Devils. Ubwo rero ni bimwe mu bintu uyu mutoza Ruben Amorim of course ashaka kuba yakwitaho cyane, cyangwa se yashyiramo imbaraga kuri iyi game ya Manchester derby, ubundi bwo bakareba ko yabona amanota 3 imbere ya equipe ya The Citizen, equipe ya Manchester City y'umutoza uwo bita Pep Guardiola. Hanyuma ibindi bizamuka byinshi cyane murabizi kanga tugaruka kuri every and each update ari ku mugabane Burayi, ni inkuru yose igezweho iri gutrendinga yose tukayiguha neza cyane. Hanyuma andi makuru nuko uwo bita Kasper Hudman Niwe wabaye umutoza mushya w'ikipe ya Bayer Leverkusen, hanyuma akaba agomba kugeza muri 2027 akaba asimbuye Erik ten Hag. Obita Kasper Hudman amakuru akanavuga ko rwose by Friday abamo ko yamaze kubatangira inshingano obita Kasper Hudman. Hanyuma Mail Sport iratubwira ko the Premier League has reached a settlement with Manchester City over its challenge to sponsorship rules around associated parties transaction. This now clears the way for the club to complete a big deal with Etihad Airways. Nango bimwe bya associated party transaction APT, ngira ngo nabisobanuyeho equipe ya Man City ibibazo yari irimo nyine nono na Premier League byakimutse akakanyishwa kuba yakorana deal na Etihad Airways. Murabizi ko associated party transaction ni kumwe nyine banga ko kompanyi nimba uri nyiri equipe ya Man City tubwiye wenda ni Etihad, banga ko izindi kompanyi zishamikiye kuri iyo Etihad shobora kuba zaza zigaspending amafaranga muri Man City, aricyo twita nyine kuba ari kompanyi ziri associated kuri Palento company. Gusa nyine akakanya byamaze kuba biba clear, akakanya none shobora kuba yakorana deal n'izindi kompanyi zitandukanye equipe ya The Citizen Manchester City y'umutoza Pep Guardiola. Ubwo byumvikana ko nagakuru keza cyane ku bakunzi b'iyi equipe, byumvikana ko ni inkuru ibaryoheye cyane. Hanyuma Fabrizio Romano confirma ko obita Nico Paz aratubwira ati it is expected that Como attacking midfielder Nico Paz will return to Real Madrid in 2026. Yompete rwose murabizi ko Real Madrid na Bruce transfer ye kujya muri equipe ya Tottenham Hotspur, cyane ko ishaka ko azayigarukamo Nico Paz. Hanyuma akakanya Romana akaba confirminga ko mu mwaka wa 2026 azaba yagarutse mu rugo uno mpeti ava muri equipe ya Como yara mu gihugu cy'Ubutaliyani, yara mu gihugu cya Italy. Hanyuma bamwita Wayne Rooney waza ati I loved Van Hal, he was so funny, we had a lunch with all the players, with his girlfriends, staff. He came up to Kuri and said, your children, they look very much like the father. She said, yeah. He replied and said, Rooney has very strong ganyina magaruka kuri Wisman gali Rooney imaranatebya cyane. Ati umunsi umwe twemo turasangira ati bana runashaka ko ari umuntu watari cyane, ati umwana we barasa cyane. Ati matebya nyine ubwo muze kugera munadusome namwe mwisekere kuri Rooney ari maragaruka kuri Luis van Gaal. Ubwo tubimuragira mutumenya. Hanyuma nkuko nayimo mbikubwira Bruno Fernandes imikino 665 akaba yaramaze kuba
ingorera akaba yizizaga isabukuru y'imyaka 31 byumvikana ko ari gukura ari gukura nawe ubita Bruno Fernandes. Hanyuma ibindi Paris Saint-Germain ndetse na Budget Barcola they are set to engage in talks regarding a contract extension in the coming days. He's likely to be offered a bumper deal until 2030. Ni nkuru kuva mu gihugu cy'Ufaransa, marabiswe ibihugu byose tubizenguruka ubita Petit Maïslon bita Budget Barcola agomba kongera amasezerano muri equipe ya PSG. Hanyuma icyamanye cyo nuko aka kanya amakuru yemeza ko kuri uyu musore ari buze no guhabwa contract ndetse n'ibyahembwa bikaba byakwiyongera kongera amasezerano agira muri 2030. Budget Barcola ni agreement in place kuri uyu musore ko yakongera amasezerano muri equipe ya Paris Saint-Germain. Mu gihe Team Talk iratubwira ko Kylian Mbappe yasabye Real Madrid ko yakusinyisha Michael Olise. Mbappe rwose yigize agent arabwira Real Madrid ati mwazanye Michael Olise ko twaba dufite attaque yacu ko yabiryana. Ubwo rero dutayeze turebe nimba byashoboka ko bamuvana muri equipe ya Bayern Munich ubita Michael Olise, cyane ko Kylian Mbappe yasabye ubuyobozi bwa equipe ya Real Madrid kuba bwakwinjizamo uyu musore uyu Mufaransa. Mbibutse ko ndi equipe nayo imutekerezaho ari equipe ya Liverpool nayo yatekerezaga kuri Michael Olise. Ubwo rero let's wait and see, dutuyeze turebe icyo biribuze kuba bigenda bihatse cyangwa se uko bizagera muri January mu kwezi kwa mbere. Turi nimba byashoboka ko equipe ya Real Madrid yakumvira Kylian Mbappe ikaba yakwinjizamo Michael Olise. Ubwo ko iyi ngiyi ni affaire suivanga kuri Sports. Ni inkuru tugomba kugarukaho tukarebera hamwe byinshi cyane byayo ibindutse byose nabyo ukabikurikira ahangaha. Transfer news, sports analysis, team talk, and of course breaking news. Here we brief sports duhumeka imikino mu rwego kuri imikino yo ku mugabane w'Iburayi yonyine. Yonyine twebwe twiganiriraho nta kindi na makuru y'imikino y'Iburayi yonyine. Hanyuma muri equipe ya Arsenal nuko iribuze kuba yagaruye Ben White muri weekend kuri match na equipe ya Nottingham Forest. Hanyuma ikindi nuko nyine aramutse atagarutse kuri iyo game ngo yagaruka kuri game ya Newcastle ndetse na Manchester City. Ngo yagaruka kuri game ya equipe ya Newcastle ndetse na game ya Man City. Hanyuma uribuze kuba kiri hanze gato ni Christian Nogard n'abandi bo Ben White by the way we aribuze ko yagarutse. Hanyuma ikindi nuko William Saliba agomba kugaruka kuri match ya Manchester City. Rwose ni yo makuru meza cyane ahari. Hanyuma bambaza ibindi kuri equipe ya Arsenal, abakinnyi muri ma equipe y'ibihugu, abakinnyi muri equipe nationale. Mwabonaga ko uwo bita Maestron uwo bita Mikel Merino yatsindaga hat-trick muri game yahuzaga equipe y'igihugu ya Espagne ndetse na Turkey. Turkey bayikubita ibitego 6. Mikel Merino yatsinda hat-trick. Hanyuma yongera kuri arashize imyaka 15 byibuze umukinnyi ukina hagati mu kibuga w'umunya Espagne atsinze ibitego 3 muri match imwe. Waheruka kuyikora ni Francesco Isco Alcalan. Byumvikana ko Mikel Merino yari on fire, yitwara neza cyane uyu mukinnyi, uyu midfielder wa equipe ya Arsenal. Hanyuma les amis, ibindi kwenye maclub atandukanye, equipe nka AC Barcelona, la Blaugrana equipe nayo hari udukuru twinshi dutandukanye tugenda tuyivugwamo twinshi. Equipe y'umutoza Hans Flick ubwo by the way kuri Lamine Yamal nyuma ya match yabaye nk'ubuze passport ye. Gusa nyine ubwo kuri Barcelona bavuga ngo Marcus Rashford kusubira muri equipe ya Manchester United loan deal bakaba bayikansoringa ngira ngo twabishyizeho mucyo. Ntabwo Barca iribuze kuyimurekura wari ubimbajije. Ubwo icyo nakubwira cyo nuko nyine Rashford aracyari umukinnyi wa Barcelona on season long loan. Nta kirahinduka. Ubwo iyi equipe nyine ya Blaugrana bindi nyine uwo bita Yuri Hones numwe mu bantu bari bayigarutseho. Wanavuga ngo Barca ibintu yakoze byo guspendinga gusa
rero ikisanga idashoboye kuregistaringa abakinnyi ati ni ibintu byatara ati nikosa tutapfa gukora bwerema nagaruka kuri Nick Ultimate no mpita joins equipe ya Newcastle iyi interview yo tuzayigarukaho hanyuma murabisko no wabaye none umutoza mwiza cyane w'ukwezi August mu gihugu cya Espagne ni Xabi Alonso aba umutoza mwiza cyane w'ukwezi kwa munani hara mu gihugu cya Espagne igihembo twavuga ko yarakwiye Xabi ko performance ya equipe ya Real Madrid performance yari exceptional rwose muri ntangiriro za season yara mu gihugu cya Espagne. Hanyuma les amis reka mushimiye cyane wo twaturi kumwe ushimiye cyane wowe wakoze subscribe nawe utarayikora ushaka kuyikora kugira ngo amakuru nkaya ngaya update ngizi tugenda tugarukaho ntujye ucikwa nazo mu rwego amakuru y'imikino yo ku mugabane burayi transfer news sports analysis team talk and of course breaking news here we brief sports duhumeka imikino European sport news only amakuru y'imikino ku mugabane burayi yonyine niyo twebwe twiganiraho niyo tugarukaho ubwo rero nkagushimira cyane wowe twaturi kumwe nkagushimira cyane wowe wakoze subscribe nawe ikoza akakanya yawana asante sana ubwo rero ibindi nabyo uri buze kuba ubikurikira neza cyane ahangaha kuri RC Sport stay in touch stay connected ndabakunda cyane.